Umwarimu wanjye kataraza ra? Ese yibagiwe gahunda se dufitanye ra? Ah, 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 ah. Ariko yaba mpemukiye pe! Icyongereza nari ntangiye kukimenya, nubwo bwose ntaho nasaba akazi, ariko yamfashaga ibintu. Nanakwama sinagupfushiriza, ngenda komakomeza uburyohe nk'ubu ni nko kunywa akantu ndimo ndagenda. Ah, shaka wari watinze mwa! Nari ntangiye kwiheba ngo ntukije. Don't worry, bivuze ngo wihangayika. Eh. We are together. Wateguye se? Sha, nateguye, ariko nubwo nabonaga nyine utakije, nari ntangiye kuva muri mood. Okay, Yawe. none nateguye utuntu two kukwigisha. Nizere ko ufite gahunda ariko. Sha, ntaribe gahunda yo. Uri tayari? Unyihorana se, bavuga ngo ushaka inka aryama nkayo. Okay, noneho twagiye. Ukurikire. Akurikiye. Mbere na mbere, kugira ngo ugire icyo umenya, ugiye kuzajya utekereza ibintu nk'ibi ngibi, sibyo? I can't change my past, but I can change my future. Bivuze ngo ntabwo nahindura ahashize hanjye, ariko mfite guhindura iki? Ahazaza hanjye. Wabisubiramo? I can't. I can't change my past, but I can change my future. Sinshobora guhindura ahashize hanjye, ariko nshobora guhindura ahazaza hanjye. Bivuze ngo rero ibyakunaniye kiriya gihe, ufite guhindura iki gihe. Yes. Ntabisubiremo. I can't. Ubwo bigeze aho ngaho rero uragikinga. I can't. Nyibutsa rimwe, nyibutsa rimwe. I can't. Ako reka tukaveho. Ni n'akandi kantu ukwiye kwibaza kugira ngo utsinde neza. All our dreams can come true if we have courage to pursue them. Agasubiramo. Ngo all can. All our dreams can come true if we have courage to pursue them. Inzozi zacu zose zishobora kugerwaho mu gihe twagize iki? Umurava wo kuba twagira iki? Twabikora, twabishyiramo umwete. Byumvikanye? Birumvikana. Okay, ubwo rero hasigaye ngiye kwereka ikintu gikurikiyeho. Byagiyemo neza se? Ah, byagiyemo. Byose Pe. bimaze kujyamo neza neza. Uko byagenda kose, rusinga ebyiri ariko nyine. Wadutse iki? Nako navugaga nyine, urabona uri umuntu ukomeye nyine, sinzi uburyo. Naho imbwa nari mvuze nyine ni umuturanyi duturanye, ntabwo ari ubu. Yakugize iki? Cya, waberetse ko bibara uwabibonye. Sawa, reka Ntabwo nabivamo. Sawa, ubwo reka tube tubyihorera, ari reka mbengezeyo. Ko naho ubutaha nyine wenda hari icyo nzamenya nanjye. Bibutsa gukora like, share kuri iyi channel ya Twika KI TV, kuri Instagram, platform zose turiho, Facebook, Instagram, ya mukadusupportinga nyine, ibintu bikabasha kugenda neza. Twizeye ko tuzaguma kubana. Thank you. Ciao.